Umva, ibintu byose nawe bifata ubishyire ku murongo. Niba utabishoboye, sohoka utahe. Umva, mbyukaho, mva, mvaho. Ariko chéri, ni uko umbwiye, kandi ibi byose biri guterwa na Rake, ariwe mukuru wanjye muri uru rugo. Umva, Rake ngomba kumwirukana akava muri uru rugo. Umva, mbanza mubwire Soso, Raki nta hantu azajya. Ariko ubundi Rake, uri kumbwira ayo magambo ameze gutyo, wibuka ko Porofesa yahoze ari umugabo wanjye? Ariko se Raki, kubona murumuna wawe yananiye koko? Ubundi ibintu ujya kurara mu cyumba cya mukuru wanjye, ubundi Rake yaguhaye iki kugira ngo ujye kurara mu cyumba cye? Ubundi aho kugira ngo njye kwirirwa nshaka undi mugore, wamba wari ukambera umugore, ko n'ubundi ibintu byose hano muri uru rugo ari wowe ubikora. Barushaho kugira ngo Porofesa anyirukane pe. Mbabarira umunsi abiri, mbabazi, aho kugira ngo njye kwangara, nzajya nkora buri kimwe icyo ari cyo cyose muri uru rugo. Nzakora igishoboka cyose Rake mwice, ubundi nsubirane umugabo wanjye. Ariko Porofesa, uzi n'ikindi? Nari mfite igitekerezo. Urabona uriya mugabo uri hariya muri salo? Kandi? Iki se ko numva utari kunyumva nyine? Umugabo se ngiye kuba target gute? Umva nyine, twaganiriye nyine, muri bike twaganiriye numva nyine aziranye n'umugabo wanjye, niwe wabinyibwiriye nyine. Numva baraziranye bihagije, mbese nyine kuva kera ngo baranakoranye ahantu henshi hatandukanye. Mbese nyine numva nyine ashobora kuba azi Chris bishoboka byose. Nambwira nyine ambwiye byinshi. Igitekerezo rero mfite ni ikihe? Njye ndi kumva wareka nyine nkagenda nkamutumaho nyine, nkamutuma ku mugabo wanjye. Oya, ntabwo. Si byaba ari byo? Ntabwo uriya mugabo ari we igisubizo. Ese kubera iki? Ese none se aragufasha iki? Wowe ibintu byose ntubizi, uramumutumaho, umugabo waramutinya. Wowe ufite n'uburenganzira bwo kugenda mu rugo ukivumbura na Soso n'umugabo byose bose ukabasohora. Wowe no kuba wasohotse hariya, ubona ko yagukubise se kuko utapfuye se? Uriya mugabo we mwihorere, mureke, njye yaraje gushaka, twari dufitanye gahunda nawe. Oya, ibyo ndabyumva, ariko reka ngende muganize. Oya, ariko ngende nyine mumutumeho. Gusa Abanyarwanda, uriya mugabo wamuretse. Nese ntabwo ngiye nshaka gusubira mu rugo, ndashaka kugenda ku erega urumva ko banaziranye, kandi umugabo urabona yuko akuze kuruta Chris, yamugira n'inama nyine, yanamuganiza. We ntabwo ubyumva koko? None se ikibazo uriya mugabo ko ari njye yaraje gushaka, niwe yaraje gushaka? Ndabyumva, ariko nese n'ubundi yambwiye yuko azaza kudusura mu rugo. Urumva wenda ubwo se apanze nko kuza agasanga mu rugo hariho ibibazo bingana ko ntenda narabimubwiye, ko ntabwo wumva ko noneho naba nsebye. Mutegereze azaza iwawe. None se kuki ushaka kumufatira mwanya wanjye kwanza? Nyine wenda niyo atahita aza aka kanya, wenda yazaza n'ikindi gihe. Oya. Ariko nyine kagende Oya. muganirize. Mureke, mureke. Ese waretse nkagenda nkamuganiriza? Oya, ariko mureke. Oya, reka ngende rwose. Oya, ariko si ugushaka kujya hehe? Wakitonda. Ese ni ibiki kuri muramfata koko? Ariko wako rwose, ibyo byo kumbwira ngo nta mutima ngira, ngo urabona ntazarwubaka. Umva, ibyo nakoze ntabwo ari amahano, uri kumva? Kubera ko mbwira ngo nasenye mama pasiteri, ubu se rako ibyo yakoze noneho biremewe? Wese ntabwo yatsinye, ntabwo yajyaniye uruhu, kandi ntabwo ni narasezeranye. Ariko Kubera iki se? urigereranya na Rake kweli? Ngo ndigereranya na Rake? Ahubwo ikintu kimbabaza ni gute umushyigikira kandi nawe ibyo yakoze ari amahano? None se Rake ko yubatse urugo rwari rwakunaniye, n'ubundi ntacyo warukoragamo, wowe uribwira ko utagiye gusenya urugo rw'abandi bari bafite amahoro? Wategereje se ukareba ko ruzananira cyangwa nzarusenya, eh? Urugo rwawe nta mahirwe nduha. Biriya bintu wagiyemo, nta, umva, nta n'iminsi ingahe nguha, urumva? N'ubundi nabyo bizakunanira, kuko n'ubundi ndabona ugifite amahane. Noneho nibyo byakuvanye mu cyaro bikuzamura, aribyo uje kumbwira? Numvaga wabyishimiye, ariko njyewe ndi kukugira inama nk'umubyeyi. Ngenda byishimiye kubera ko umugabo wanjye turi kubana ndamukunda, uri kubyumva? Ariko Ibyo bigora. ndumva mama pasiteri ngo hari ibintu ngo ashaka kuza ngo muvugane, ubwo sinzi ukuntu biri bugende. Ah, ubu se Agiye kuza hano? Yego nyine, ngo ashaka kuvugana na a Hari akantu nari ndi kuvugana na Soso. Ku Mana yanjye. Niba ari uko bimeze, ntacyo, reka nsubire aho Reka nze nkomeze mpaguruke gucungacunga. nigendere. Genda ucungacunga ubu mubujije. Urabyumva, dore n'ubwo ubwoba buragutashye. Ubwoba se bw'iki? Ese mama pasiteri ndamutinya? Umva, iki ni icyitwa ingaruka z'icyaha. Ariko icyaha ubundi nakoze ni ikihe? Kuba narakunze umuntu, gukunda umuntu se ni icyaha? Gukunda umuntu si icyaha, ikibazo ni ugukunda undi muntu bakunda. Ah, babarira rwose, ubwo wenda niwe Imana yangeneye. Imana yakugeneye umugabo w'abandi. Umugabo w'abandi se, umugabo w'abandi iki? Nawe yaza kuba ari umugore baba baragumanye, kuko iki se batandukanye? Ni wowe wabatandukanyije, hari ubundi se? Uribeshye cyane, ntabwo ari igihe ubu watandukanya abantu bakundana. Ubu noneho Ubwo se ninde muntu wagutandukanyije na mukecuru ko musazanye se? Ni uko uriya mukecuru uvuga ngo ni mukecuru yari afite ubwenge n'umutima. Noneho njye nta ariko rwose mbabara, ndakwiye udakomeza kumbwira ko nta mutima agira, uri kubyumva? Ibyo ntabwo ari byo wampamagarira aha ngaha. Ariko se profesa, ntabwo numva impamvu urimo urambuza kujya muri salo. Ese Ikibazo kirimo ni iki? Mva mbanze mbigusobanurire. Uriya mugabo aje muri gahunda ya bizinesi, turi kumvikana, aje muri gahunda y'amafaranga. Rero nujya kumukubitaho ibibazo byawe bishobora guhita bidevigasa, kandi nanjye ndacyari kumwinginga, sibyo? None se kuba nguhaye agaciro ntaba ntandukanye nawe, nkabanza nkaza nkumva ikibazo cyawe, gukora kera hamwe ngo waruje kunshaka, ni ikosa nkoze? Basi profesa, reka babwire, reka wenda ngende mbanze, wenda reka ngende, ntabwo ndi bwamuganize. Ako si Banyarwanda. Mwaka wenda nimero gusa. Nimero nta kibazo, nzaza. None se sinkubwira ko ari inshuti yanjye? Mana, ariko se ko numva wagira ni ikibazo kiba kuba najya nasubirana kuvugana nawe? Ngo iki? Urumva se ari ibintu byoroshye biri aho ngaho? None se kuba, none se n'ubundi ko ntigeze musezeraho, waretse basi ngo reka njye no kumusezera. Ndamubwira ko wamusezeye, ako yumvangira ako. Ese profesa, rwose mbabarira, reka ngende. Ako se Banyarwanda, ako se buretse gatoya, mbese twari twumvikana ikintu kimwe. Basi wakoreye njyewe ukareka nkabanza nkibonera amafaranga, umugabo yakubikubuza. Mbese kurimo amafaranga? Bikaba yaje muri deal y'amafaranga. None se uriya mugabo wundi uramuzi wowe? Hari aho umuzi? Si ubwa mbere umubonye? Ni ubwa mbere mubonye. Yaraje hano rero muri business, turi kumvikana. Noneho akimara kujya hano muri business, reka rero turaheza business yacu, noneho we mujye mwakomezanya, siko Mbese bimeze? Basi nanjye wangira ukumva yuko ndemerewe. Ok, nimero Mbese ndaziguha. ibyo nari kumubwira, basi ibyo nari kumutuma bigutuma urajya kubimbwira. Ok, namara kumpa amafaranga, oya, namara kumpa amafaranga nta kibazo, nushaka unabintu ahako amaze no kumpa amafaranga nabimubwira, n'uwo mugabo wawe nabikubwira, sibyo? Ahubwo wowe kumbwira ahantu ucumbitse we, nta kibazo, njye tuzabyigaho, ariko yumvangira umushyitsi wanjye ni uwawe, sibyo? Oya profesa, rwose uri kumunda sinoga pe. Ako Ntabwo njye nibaza impamvu nyine urimo urambuza kugira ngo wagende umunyakire nimero uzizane. Nimero ndazimwaka gute nzifite? Ahubwo zinsabe. Eh? Zinsabe. Erega kuba nanazimwiyakira nibyo byaba nasaba nese nabasha gute yuko ibyo umbwiye izo umpaye arizo z'ukuri, wanambuje no kujya kuvugana nawe? Soso, wumva nkubwiye, Urumva, njyewe namaze kumenya aya makuru, bihita binzamura kugira ngo nkugire inama, urumva? Inama? Mboke, nta nama zawe nkeneye, uri kumva? Rwose izi nama zawe sinzishaka. Iyo ntara kumenya ko ari ibyo wari umpamagariye, simba nanakwitabye. Ubwo wenda nzi ko umpamagaye kubera unkumbuye, cyangwa wenda ari urukundo ufite, kumenya ibyo warimo, ariko ntabwo wishimiye ko nubaka. Umva nkubwire. Urumva wishimiye ko nzi ukajya kumwigisha bya bisambu byawe? Umva nkubwire. Mbwira iki? Ndi oncle wawe, urumva? Oncle wanjye, ariko utanyifuriza ibyiza. Nta cyiza ntakwifuriza. Ahubwo Ndakwifuriza. unyifuriza ibibi ngo nze dukuruhe hariya mu cyaro. Umva nkubwire, noneho nkubwize ukuri, kumva, uyu mujyi ntabwo nzigera nkuvamo, kumva? Aho kugira ngo njye hano muri ruriya rugo mpave, nanakemera nkakora ikintu wenda utanatekereza ko ndibona kore. Umva nkubwire Soso, ikizakubaho, urumva, ntuzavuge ngo sinakugiriye inama. Ninshake. Nakugiriye inama, n'ubu ndacyazikugira, urabyumva neza? Wakagombye kumenya kumva inama nkugira, Nta nama ukazumva, kuko amaherezo irya mukuru riratinda ntibihera. Iyi ntege iminsi yawe, kumva, ndumva n'ibintu uri kumbwira biterekeranye, ahubwo reka mpaguruke nanigende. Ujya he? Uwo mugabo aranjye wanjye. Ndabona unafite ubwoba, utinya uwo mugore. Umunsi muzahura azaca uwambaye. Ngo ntinya uwo mugore? Njye mutinya? Iyo nza kuba mutinya ntabwo nari kujya kubana nawe. Njye rero ntabwo mutinya, uri kumva? Njye nkunda umugabo wanjye, nta wundi rero nkunda, ubyumva? Abagabo Wanasanga ari nyuma aramugira inama ngo aze muri uru rugo, ntawamenya ibyanakuza. Reka nkubwire rero, umugore uteye nkawe, ukeka ukeka, ugira amahane angana gutyo, ntabwo yubaka nubwo yakubakana n'abagabo Amahane se igihumbi. angana ate? Ndabona wasakuje, wagize ute, ntabwo nubwo ushobora gutega amatwi n'umugabo wawe, ubwo wamutega amatwi mukaganira. Ese ubwo ugira umwanya wo kuganira n'umugabo wawe? Ese ubwo wamuha umwanya, ngo muvugane? Ko urugo ari ukujya inama, abantu bakumvikana. Urabona se rwananiye? Wajya ureba wajya Ntabwo urebera. urugo rwaraniye, ariko ibintu mbwira ngo ndeba se ndebe iki? Ngo ntabwo wamenya ngo nimba nimero ngo arizo. Nese ubu nyine urumva navuga iki, nabashobora gute nimba ni nama nyine umayarize, urumva nabyizera gute? Urumva ngende kugupfunyikira. Nese umbujije kujya kuvugana nawe, urumva nakizera gute ko nyine ibyo uri kumva byose ari ukuri? Wenda wasanga hari n'indi mpamvu iri gutuma umbuza kujya kuvugana nawe, nabibwirwa n'iki? Ntayo, nta yindi mpamvu ihari, sibyo? Kandi reka mbaze mbwira wowe pasiteri, tubahe twumvikane, turebe kuvanga ibintu n'amasaka n'amasakaramentu. Urumva umugabo ubundi se wamusanze hano cyangwa yagusanze? Namusanze aha ngaha. None se nimba wamusanze aha ngaha, urumva mwaba gahunda? Ariko kuba twaganiye tugahuza urugwiro, ndumva ari ibintu nyine, kuko urumva kuba ari n'inshuti y'umuryango yanemeye ko azaza kudusura, erega nagira ngo namaze ese uzaza ryari? Ese kubera icyo utakoresha mwarimu? Wakoresheje mwarimu akaba ari ugenda akabwira umugabo wawe ko n'ubundi ari Mwarimu, uroza. mwarimu. None se uriya mugabo ubu uratangira kuri se mubwira ati umugabo nagiye mu Buhinde, noneho hasigara apyondapyonda kuri soso, bivamo ndagaruka nsanga bigize gute? Urumva iyo dosiye yose utabigize hari abantu babizi. Nawe urimo urashinyagura ngo mwarimu, ariko uba uzi neza ko mwarimu ari we watumye umugabo akubita bigeze aha ngaha. None se mwarimu yaje agufata akaboko Ngo iki? umugabo wawe ndawugura. Nese ntabwo ari we anshinza ngo ndyamana nawe, ahubwo nzi n'uburyo soso yaba yaragiye kumuntamika. Ese niyo mpamvu uri kubikwepesha ngo ntibizajye mu rusengero? Ariko Urwaye ko wagiye umugore azavuga. Oya, ntabwo ari ibyo ngibyo, ni ukuri. Cyangwa n'ubundi mwarimu niwe ugiye kukwimura? Anyimura se anyimura mu biki? Njyewe Ni ngiye ahantu kwimuka ku ugiye giti cyanjye, ku ikofi yanjye. Ntabwo ari umwarimu, nta ruhare na ruke bifitemo, nta nubwo azi nimba izi nkoni zose ntanazikubiswe, ntabyo azi. Rero ok, nta kibazo, uriya mugabo ugenzi abahuza, sibyo? Ariko aka kanya ntabwo nshaka kujya muri salo, urumva utamvangira misiyo, sibyo? Ako se wabanje ukabyumva? Ikibazo yawe ni uko ubyumva. None se urumva umukiro wawe n'ibibazo ufite byose uriya mugabo ari buze kubikemura? Ikibazo ahubwo niwe urimo uramvangira, ntabwo n'ubu sindumva impamvu iri gutuma umbuza kuba najya muri salo. Ariko buriya hari ikintu gisigaye ndeba nkanareba, njye mbona utari na oncle wanjye, ahubwo mbona uri oncle wa Rake. Ngo iki? Kuba wamutetesheje, wamutonesheje, mwahangayitse ku bwe, ariko ntabwo ndumva uhangayitse ngo uzamutse kwa kumvise mfite ibibazo. Ese nuko navutse ndi igikarara, nuko ntavutse nsa na Rake, niyo mpamvu nyanga? Hanyuma njyewe ko ndi igikara, ntabwo ndi umuntu? Ngo ntabwo uri umuntu? Uyu manza ariyo mpamvu nyanga. Ubu wasaga waje n'imizigo igucu ibitugu, umugemuriye, umuzaniye ibyo kurya, ariko njye ndaje muri salo dore wagira ngo Umva nkubwire soso, wananyambura n'iyi sura, urumva? Wapfuye. Abantu birirwa bavuga ngo nsa nawe, uhora unsebya. Nimba wumva se nkushebeje, wazagiye bakayibaga, wenda bakaguha igisura itari iyo ngiyo. Ngaho ibaze uri kubwira oncle wawe, harya umugabo wawe Aho azamubwira? Ni mwebwe mu bintera ibi byose, uri kumva? Tekereza kuba uvuye mu cyaro ukaba ari iki kintu umpamagara ugiye kumbwira. Mu by'ukuri nanjye nkatanga, ubundi si iwanjye nuko wari kubura intebe wicaraho, ariko iwanjye ntabwo wahinjira. Urumva nabura kubivuga kubera iki? Umva, iyo mbimenya, ariko nta kundi, kampaguruke muve mu maso ngende, kubera ko ndumva ibintu uri kumbwira nta n'ikintu na kimwe kirimo. Uzi iyo mbimenye uvuze uno munsi, hari igihe uzayivuga kandi uri imbere yanjye, uri mu maso yanjye. Mu maso yawe? Uri kurira, uri gusubiramo iryo jambo uvuze ngo iyo mbimenye, kubera ko wanze kumvira se na nyina. Uzi icyo yumvira? Yumvira iki? Uwo mugani urawuzi? Ntawo nzi, sinshaka no Uyumvirije kandi uzaryumvira, niko mbibona. Urabyumva neza umwana Ahubwo yisa wintega iminsi mbabara, ndakwinginze, uri kumva? Nimba wumva mama pasiteri umuhangayikiye, umushakire undi mugabo cyangwa nawe umufate umujyane mu cyaro. Ndumva waramukunze ngo ni umugore w'umutima. Ujya kumukoresha iki se nyiramama Genda wanjye? umushyire mu rugo, agira urwahira ziriya nka zawe, azikukira, aguhingira nyine. Ndumva waba uhangayikiye, sibyo? Ubaye umudayimoni usenya ingo z'abandi. Umudayimoni si umudayimoni, cyako bikomeze unanira stress, nta n'umwanya mfite wo kugusezera. Abagabo barabona ko umwana ntazisaza. Wowe rero ibikiri intambara, sibyo? Intore ndeke kukugira intambara, ahubwo niwe watumye biba intambara. Ahubwo wowe ugiye Ko wambangamiye, naje nkugana numva yuko ari wowe ugomba kumfasha mu bibazo byanjye. Nkubaza ikibazo bansubize: uriya mugabo yitwa Ndushyi? Byambwiye nyine yuko ntabwo izina rye nimba yarembwiye sinabyo. Nturizi, sibyo? Ibibazo byica umutwe, sinabyibuka. Wese basa mu ibibazo ufite, wenda tuvuge ko ari we ugiye gukomera. Kare kare kare. None se ibaze noneho bwa mbere ntamubwiye n'ibibazo ufite, ubu ugiye gutangira umubwire ati urabona cya gihe nari ndi hano mfite ibibazo ujye kuri kisi ye. None se ubwo urumva iyi nzu yanjye ahubwo ntigiye guhinduka uruganiriro? Uzi ko na hoteli batabaha umwanya ungana utyo? Ngo ruganiriro? None ibaze izo nkuru zose mugiye kuvugira hano, wenda si n'ikibazo pe, sibyo? Ariko noneho wowe nyemerera njyewe, sibyo? Noneho ahubwo njye nzabahuze, wenda nimba ari we ushaka njye nzamukuzanire umuhuze, sibyo? Mbahuze. Ariko porofesa. Ntabwo nari nzi yuko naza nkugaruka nkataha mbabaye gutya, ni ukuri. Ariko se ubabajwe no kuba utari kujya guhura n'uriya mugabo? Erega wenda wasanga ari n'Imana nari ngize, wenda ari we ibibazo byanjye byari no gukemukira. Kandi nkubwira ko nibubahuze ndabahuza, ariko business yanjye irangiye rero yumvangira, sibyo? Ahubwo reka maze nkubwire, sibyo? Wareka nkaguherekeza, noneho njye nkazabahuza. Profesa, nubwo nafata inzira nkagenda, ntabwo nizeye ntabwo ndagira nibaza impamvu ibi ngibi. Impamvu nayigusobanurira. Utumye nakwizera kandi nakwizeraga, gusa urambabaje. Impamvu nayigusobanurira, mugabo waje, tuje muri gahunda ya Utwongereye business. agahinda. Tuje muri gahunda ya business, sibyo? Rero bivanga business yanjye wenda n'ibibazo byawe. Ahubwo reka nzabahuze nyuma. Asa ntabwo uri kubyumva. Noneho sasa bigire, sibyo? Ibibazo byawe bikemuke. Nimba wizeye ko yagufasha, n'ubundi azagufasha kuko ni n'inshuti y'intoki. Ahubwo tugende ngo yerekeze, sibyo? Tugende ngo yerekeze, nta kibazo. Rakere ndamugusezera, nuravuga ndamusezera. Ntabwo kujyana rwose n'abishaka. None se ari mu murwa ngo bimeze bite? Guhora ari umurwa n'amakuru yawo ari ayo mu murwa nyine. Ngo bimeze bite se kandi? Abana narabasuye. Bari aho? Bari aho. Nta Bameze ribi. neza. Rakibona atuje, nta kibazo. Ya mafaranga nyine narayabahaye, barishima. Bapanze imishinga yabo, ntacyo bitwaye. Mbese ubuzima bwabo bumeze neza. Ubuzima burakomeje, nta ribi. Bumeze neza. Na wa mukwe wanjye twavuganyeho. Nawe mwarabonanye? Naramusanze. Imana ishimwe. Nta kibazo rwose bafite, bimereye neza. Ariko Nyiramwiza se nkundira? Ah, Nyiramwiza we nawe urabizi shagira. Nyiramwiza uriya mukobwa, nabonye nta kundi nabigenza, mutumaho ngo aze tuganire. Umugabo w'abandi yaramwirukanye. Ubu soso yaramwikukanye? Yaramwirukanye. Urabizi n'aya mahane, nicyo natekereje. Na n'uyu munsi aracyagira itiko. Mvara, none se niki cyatumye umugore wa pasiteri ava mu rugo, uko muzi soso? Ese umugore wa pasiteri yaragiye? Yaragiye. Coda. None se urumva amazi ari kiriya cyari yayandi? Ariko buriya soso, buriya azi ko atoroshye. Soso uriya mukobwa ntabwo nzi amashitani amukoze. Niba ingingo kuva mu mano kugeza ku musatsi ari amashitani, ntabwo mbizi, urumva? Ariko buriya wenda muri karande z'iwanyu haba harabaye nta bandi bameze kuriya nga soso. Nawe z'iwanyu. Ubu se urambwira ngo iwacu ni twebwe tugira akarande? Ese buriya soso si uwo kwa mushiki wawe? Ah. Cyangwa wenda ngo muperereze n'aho avuka, ko wenda na ba nyirasenge baba baragenze kuriya. Aha, sha umva nkubwire. Ba mukecuru dufite mu muryango wose, ntawe nzi wigeze ugira usenya urugo nk'uriya, urumva? Ntabwo nzi umuntu ufite imico nk'iya soso. Ese bariya abazimu yabakuye? Ntabwo nzi aho soso Bakujya yakuye batwara bariya bazimu. abagabo b'abandi. Niwe wa mbere menye n'abazamuvuka ari bo bazakurikiza. Ese kiri ibyo mbonye nibyo cyangwa ndarota? Babonye se biki? Yego, ndagushimye watetse, ariko ku rundi ruhande ndanakugaye, nta n'icyo wakoze. None se kuba watetse, wenda ukaba wakoze n'amasuku, ukaba iriya myenda utayifuze, mu by'ukuri ubwo urumva wakoze iki? Eh? Ese ubu njye nari gukoropa, narangiza ngateka, narangiza nkajya no gufura imyenda? Utabikora. None se ubu wari wicaye, mu by'ukuri urimo urakora icyo? Urimo uronsa umwana? Ni igiki wari wicariye aha ngaha urimo urakora cyatumye udafata iriya myenda ngo uyifure, nibura basi uyanike? Eh? Ariko uba ushaka ngo nirirwe mvuga ikintu cyose ugiye gukora, nuko narinze kukikumva. Jya umbabara rwose, mbananiwe. Urandeba se undeba iki? Ariko si njye nabaye umukozi wawe? Hari umukozi se tugira hano muri uru rugo? Ubikora nk'umuntu wikorera, uri kumva, nk'umuntu ubikorera urugo rwawe. Ntabwo urimo urabikora nk'umukozi, kubera ko nakubwiye ko ubaye uri umukozi nta nubwo wajya ufatana ka pause k'iminota 30, uri kumva? Ariko kubera ko wikorera, niyo mpamvu uba wansuzuguye. Urayirindiriza, ariko n'ubundi urayifura. Ubwo se ubwo urumva wakoreye iki cyangwa wakeneye Ariko iki? njye biriya byenda bingana kuriya, njye ubundi njye nari kubifura? Ahubwo niriya couvre nayo ngiye kuyizana, nawe nyishyire, uri kumva? Ubwo nyine wirindirije kubifurira icyarimwe, byaba byakundaga n'iyi misego ikavamo, niyo mba nyikubona ukagenda ukayifura. Noneho wanze gufura mikeya, noneho niriya couvre ndaje nyikureho ntinanduye, ariko uyifure hejuru y'agasuzuguro kawe. Hasi ujya wibuka ko ndi pasiteri. Ngo uri pasiteri? Pasiteri hanze mu rusengero, ariko hano mu rugo ntabwo uri pasiteri, uri kumva? Pasiteri ushaka abagore babiri abaho? Eh? Ariko ntimugatuke iryo zina pasiteri. Pasiteri ubundi muzi umuntu uwo ari we? Ariyubahisha, ari wowe ngo uri pasiteri? Mwese byose. Pasiteri umeze gutya ku mutwe se abaho? Eh? Hakuno noneho narubu iryo zina sinzongere kuryumva, ujye uryita ugeze hanze, kandi no hanze bakubonye ntabwo bamenya kuri we, uri kumva? Byose ni ibiki hano mu rugo? Ese ko wenda ko tubonye tumuherekeza, Imana ishimwe. Cyakora pe. Ariko ni umuhanga. Kubera iki mubivuze, chéri? None se ngereye gutekereza ko yabona mama pasiteri akavuga ati njye buriya kariya kantu yambwiye, akavuga ati iyo ndamuka mfunze kandi ndi oncle we, yaguhita amfata mu mashini mpaka ngejeje iwe, nkajya gukora ngo nimba ari umwishywa, ariko aba ari umwishywa. Ndetse mwaje ibintu by'amasano. Ngo ni umwishywa we da. Byashoboka. Si umwana se wa mushiki we? Uriya mwana ntamubereye nyirarume. Umwisengeneza se aba ari uwuwe? Nk'uko wa nyogosenge wawe nyine. Kwa shangazi ni mubyara wanjye. Umwisengeneza ni umwana ngo ubwarirwa nyine na nyogosenge wawe. Nese mwisengeneza se nibyo da? Oya, ahubwo umwana ubyarwa na nyogosenge wawe ni mubyara wawe. Umwisengeneza ni umwana wa mushiki wawe. Nguki uwamushyira ni umwishywa wa muswa. By'amasano ntabwo mbizi. Umwisengeneza. Umwisengeneza ni umwana ubyarwa na nyogosenge wawe, mwana nibyo. Ubyarwa na nyogosenge wawe? Ndakubeshye se? Buriya nibyo byashoboka. Umwishywa ni umwana wa mushiki, umwishywa nyine mushiki, ese ntabwo uri kumva mushiki nibyo? Nibyo. Ahubwo umwana wawe, urumva, umwana wawe n'abana ba nyogosenge nyine nibo baba babyara, ntikize. Byashoboka. Ariko rero nyine njye ntabwo nari kubimenya tu, ntabwo nari kubimenya nyine, kuba nyine nabonye aribyo. None aragiye, none ikibazo nsigaye kihuriza nyuma, pasiteri aragira ati uriya mugabo, kuko nyine ako yamubwiye ko ngo azanyina, ako yari yamubwiye ko azanyina. Na pasiteri. Na pasiteri aravuga ati ugomba kumpa nimero ze, none hasigaye njye nkangira nte nyine, nkagenda nkamubwira akajya kumbwira umugabo tugakora divorce. Ese wowe wakigiriye umugabo yemeye kwisura, ntabwo ati uri happy rero, nta mugabo umurimo, ibyo nibyo yambwiye. Ko numva si ibintu bitoroshye. Ariko se buriya kuba bagiye buhuma nk'umugabo rwose, wenda ko abadamu nabo twebwe dusuzugurwa, iyo umugira inama yo kureka umugabo w'abandi agataha rwose. Inama narayimugiriye, ariko Soso ntabwo muzi, uzi ukuntu yandutse. Ye? Yarantutse arantukuza ngo niba ari ibyaro umbwira ntacyo nzagarukamo. Data. Nzaguma mu mujyi. Reka da. Nzaguma mu murwa, ntawe uzawuhankura. Reka da. Anuka ibitutsi birenze ntanagusubiriramo, dore ko ari nawe wenyine, wagira ngo niwe wenyine ugira ibitutsi muri iki gihugu. Yarabirebese. Haha. Cyane nari nzi ko wenda abadamu twe dusuzugurwa, wenda ko wagenda ukamugira njyewe noneho mu Mana yanjye yanyica. Aha umushiha afite urarenze. Ahubwo nibaza aho yawukuye, niba yaratesheje umutwe aho umugore w'abandi akanagenda, kuki atagize amahoro? Ahubwo igitangaje n'uwo mugore wa pasiteri namusanze hariya. Nawe se wamusanze rero? Namusanze nawe twaraganiriye. Twaraganiriye. Noneho buriya yari yagiye kuganyira raka. Nyine ubwo ni inshuti, yabaye inshuti y'umuryango. Ubwo ngo yari yaje nyine ngo amugire inama, simbizi, sinzi ibyo ari byo. Narati yashatse kumuza nawe, ndavuga ati reka reka, kuko nabonye ni umugore utuje, umugore w'umunyamahoro, umugore utava mu rugo rwe, urumva? Naramubazaga se madamu ko mbona ufite agahinda, akambwira ati nta kibazo mfite rwose, akirengagiza, ariko njyewe nari namumenye. Yihangane nyine, nihangane, yahuye n'umugore w'umutamutwe. Numva nyirashyano, uriya nyirashyano yaragakoze. N'umugabo w'ikirindagizi. Aha ahubwo umugabo we nawe uko nabonye Soso nawe narindire, ntabwo azamutunga iminsi Azajya myinshi. amusekura ariko. Ehehe. Ikibazo se ariko buriya amukubise rwose, Soso ntazajya amushyiramo igitoki. Soso wifuza ko bakubita umugabo Umva, w'abandi? Najya njya umva, reka mubwire. Umva, uriya mugabo nta n'isengesho namutaho, buriya njye isengesho navuga Soso ajya amukubita. Rero njye sinzi, yambwiye ngo arashaka nimero ze nagenda muvugane, kandi urumva nyokorume yanze nyine kumwigaragariza ko ari we. Chéri, ntababeshye pe, aho hantu ngize n'ikibazo gikomeye ngo namwe nimwibaze, mama pasiteri arashaka nimero za uncle, kandi byonyine ni n'amahire kuba uncle yamumenye mbere, uncle yanga kumwibwira. Ese ubu murumva hatarimo ikibazo? Ikibazo njyewe yashatse kuza muri salo ngo bavugane, kuko urumva ko yamutuburiye. Njyewe ndamubwira ati genda umwake nimero, arabyanga. Noneho njyewe nyine njye kumuha nimero, telefone ye iba yazimye. Ndebera nijya kurezana ikaramu na pressure yo kunshyiraho ari buze guhinguka hano. Ntati genda nyine ngo ndaza kuzikuzanira. Rero mbwire nimero ndi buze kumuha. Hari umuntu uzi nimero ye basi itagikora aba ariyo muha? Ntayo nzi pe, keretse mbanje kwicara nkabitekerezaho, cyangwa se igitekerezo ngize, duhamagare uncle tumubwire ukuntu bimeze, tumubaze niba yemera ko twamuha izo nimero. Ahubwo njyewe ikintu ntekereza, sibyo, urabona ziriya nimero, hari nimero wari ufite isizibuka kwa kundi bagiye babarura bagatanga nyine umubare wa nimero utagomba kurenza. Izo mfite nazo. Hari izo bakuyeho kandi n'ubu ngubu nta muntu wayifashe. Niyo wamuha ahubwo, kubera ko urumva itanabaruye, noneho akajya yumva nticamo. Ariko wanamuganishije ako kantu nuko. Ahubwo ikibazo rero ni ukuvuga ngo dushobora kuba tumwikururiye, itacamo akambwira ati murazanye, agakora ngambwira ati fata unjyane. Nabyo ni ikindi kibazo sasa. None se turakora ikindi? Duhamagara oncle n'ubundi twabimubwira, nawe aramubeshye, mubeshye mubeshye. Ahubwo bizacura iki nibimara kumenyekana neza ko ari oncle wa nyawe yarabeshye mama pasiteri? Ntabwo oncle azagira ikibazo cy'uko wenda ibintu byose Soso yakoze baba barabipanze? Mama pasiteri ahubwo niwe wagira ikibazo. Nta huye na oncle yagira ikibazo, kuko mama pasiteri ni nyir'urugo birazwi. Aramutse yaje kumenya ko neza umuntu amubeshyaga bahuye bwa mbere akamubeshya, agafata nimero ze bagahora bavugana, yavuga ati byange bikunda aba bantu, uyu muryango wari ufite gahunda yo kunsenyera urugo. Umva Soso, njye rwose ibi bintu ntabwo nzabivamo. Ngo ntabwo uzabivamo? Ntabwo nabishobora rwose. Reka. Noneho ureba ukuntu wifata ukagenda, ubundi buriya wari ugiye kwa porofesa kumara iki? Ndi umwana wawe ucunga? Eh, kuba ndi umugore ntabwo bivuze ko ujya unkutura, uri kumva di? Nese umenya kubera iki? ngo ngiye aho ari ho hose njye ngo harakora yaho ngize kugira ngo uri moto se ngendaho, uri taxi voiture iri buntware, uri iki? Jya undeka nyine mba ngenza amaguru yanjye, uri kumva? Icyo ngiye gukora kwa porofesa ntabwo cyakurebaga, uri kumva? Ikikureba ni imirimo yo muri uru rugo, nta kindi. Kandi reka nkubwize ukuri kwiriya, nuramuka iriya myenda utayifuze ntabwo uri buryame. Mbanze nkubwize ukuri, aha muri izi ntebe ntuhicara, ntabwo uri bujya mu cyumba ngo uryame. Ubwo nyine urarara uhagaze paka bugukereyeho. Ndahamagaza se kubera ko nta buriri ngira? Uraryama uriya myenda utarayifuza. Nimba nkugira inama, ahubwo wakajya ugahita ufata amabase n'amajerekani ugafata iriya myenda ukayifura. Ntakuranyohereza gufura, we ntabwo wagenda ngo uyifure? Ko usanze natetse, nakoropye, nagize? Ewe. Ntabwo we wakoropa? Nako ntabwo wamesa? Narakubwiye ngo uzagende ubaze na porofesa, ntabwo nigeze inshuro n'imwe iyi. Njye sinzi gufura, eh, njye ntabwo nzi gufura, kandi ni wowe wandeze gutya. Nese ubu uba umaze iki muri uru rugo, cyangwa Umaze ugiye iki? kumara iki hano muri Ndi uru rugo? umugore muri uru rugo. Byonyine? Eh, ndi umwamikazi muri uru rugo. Utansubira mu kanwa, uri kumva? Urancunira imboni, sinzi urazicura se ubure kubikora. Mbonye n'ayangirwa mugore yawe yagiye kwipangarika hariya kwa porofesa hariya se. Ariko noneho, ariko mugira ubwenge bundi cyangwa muri ibicucu? Eh, kuko nta bwenge mugira mu by'ukuri. Buriya se hariya yahagiye nko kwa nyina, yahagiye kwa nde koko? Nimba ushaka ko tukwamamariza kuri filimi zacu, reba nomero kuri iyi filimi uduhamagare cyangwa utwandikire kuri WhatsApp, tugukorere akazi kose. Nimba rero ukunda filimi zacu nk'umufana nyine, dufashe ukore subscribe, ikorwa inshuro imwe gusa. Nimba warayikanzeho ntiwongere kuyikanda. Abantu rero bafite account ziri mu Gifaransa, aho handitse subscribe haba hari s'abonner. Uzajya uyikanda rero, kuko subscribe niho dukura ubushobozi rwose, n'inkunga uba uduteye niho dukura nyine ubushobozi bwo gukora ayandi mavideo.